Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kutukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi ku Murindi ni mu mujyi wa Kigali ahamaze iminsi habera imurikagurisha ry'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Tugiye kurebera hamwe uburyo ki iri murikagurisha ryari ryifashe. Waba uri umuhinzi mworozi ukora ibikorwa byawe ariko ukabutekereza wenda ko nta gaciro kanini bishobora kuba bihabwa, nyamara biragahabwa. Kandi ubuhinzi n'ubworozi bishobora guteza imbere abantu bagakira bakarenga abakire bose bakora n'ibindi. Urebye udushya turi muri rimukagurisha ukaruko abantu bagenda batekereza ku bikorwa byateza imbere ubuhinzi n'ubworozi. Uramutse utanakora ibi bikorwa ushobora kubikunda. Ndakurarikira gukurikira iki kiganiro ubane natwe urebe uburyo ki iri murikagurisha ryari ryifashe n'udushya twahagaragarijwe dushobora gukemura ikibazo cyakunze gutuma abantu benshi batajya mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV. Ngende Fulgence ya Kizuwera. Mu gihe cy'icyumweru cyose I Kigali habera imurikagurisha ku bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi wabaye umwanya wo kugaragaza ibintu bitandukanye byose bigamije guteza imbere uyu murimo wihariwe n'umubare munini w'abanyarwanda. Ibi bishobora gutanga icyizere kuri uru rwego mu Rwanda niba hari abantu bicara bagatekereza ikintu gishya kandi kigendanye n'igihe ku bushobozi budahambaye cyane. Tumwe muri utu dushya twinshi twagaragaye muri iri murikagurisha harimo ibikorwa bya Gorilla Feed borora bakanakora ibiryo by'amatungo, inzu y'inkoko bakoze ishobora kwakira inkoko nyinshi kandi ahantu hato, iri mu byatumye babona nabo igihembo muri iri murikagurisha. Ernest Habimana umukozi muri iki kigo nibyo asobanura. Aha turi turabona inkoko hano imbere yacu ziri hano muri tutuntu izi nkoko bitezira kuri iki hano kizira mu tutuntu. So ubu ni uburyo bugezweho nyuma yo kubona abakiriya bacu bamaze gukunda products zidukora ari ibiryo by'amatungo cyane aborozi b'inkoko bifuje kwagura imishinga. Dutekereza uburyo bwabafasha kwagura uwo mushinga wabo w'ubworozi bw'inkoko zitera amagi bakoresheje bikeya. Ubu rero ni uburyo bashobora gukoresha muri bya biraro bari basanganywe bakabasha gushyiramo inshuro eshatu z'inkoko zishobora kuba zaba muri ubwo muri ibyo biraro bari basanganywe. Uraza kutwereka inkoko iba hehe, irira hehe, inywera hehe? Mu byukuri nkuko mubireba birango namwe nkuko mubyibonera iyi nkoko inywera hano amazi muri aka kantu ikaba irira hangaha igaterera igi hariya hanyuma igira ikaza hangaha. Uyo ushyizemo ibiryo ubishyira hangaha hanyuma inkoko yo inywera amazi ahangaha nkuko mubibona kuri aka kantu. Ariko nyine nkuko narimbi babwiye amazi si ngombwa ko uyasukama, ufite system ushobora gukonekta kuri ku marobine yawe asanzwe cyangwa se ukaba ushobora gukoresha ijerekani ku buryo buciriritse. Niki kibwira inkoko ko hari harimo amazi? Mu byukuri ubundi inkoko ni itungo rizi gushishoza ngira ngo aka kantu zirakabona zikakibazaho noneho iko igiye ku iyi karebye ibona igitonyanga hangaha hanyuma ikadomaho ukidomyeho amazi akaza ngira ngo kuri zimwe muri buze kugenda muzibona zirimo zinywa amazi. Ernest Habimana asobanura akamaro k'aka kazu cyangwa aka kayitaje k'inkoko avuga ko hari byinshi kagomba gukemura kubera kwakira inkoko nyinshi kandi zikakirirwa ahantu hato, amagi ngo aboneka neza kandi inkoko ntizibe zayangiza umwanda ntuzigeraho bigatuma zitandura indwara. Ntibisaba abakozi benshi ndetse n'ifumbire yazo ukayibona mu buryo butagoranye nk'uko akomeza bisobanura. Mu byukuri aka kantu nk'uko mukareba kugakoresha ku mworozi ni inyungu. Aka kantu gafasha umworozi ugakoresha kororera inshuro eshatu z'ahantu gateretse. Nubangwa ubundi mu busanzwe kuri metero kare imwe yo hagiye inkoko nyinshi hajya inkoko zirindwi ariko aka kantu nk'uko mukabona
gafite metero ebyiri kuri eshatu kakaba byibuze inkoko nyazajyamo ari inkoko 90 ngira ngo murumva ko aho ngaho ni inshuro eshatu z'inkoko zagombye kubamo ikindi kandi hari ukwangirika k'umusaruro igi ni ukuvuga ngo ryagi inkoko iteye kuri rya biragabanuka ubundi hari uburwayi bw'inkoko cyangwa se imicomi zikunze kugera zikarya amagi ibyo biragabanuka noneho umwanda nawo ubwayo ukunda gutera inkoko uburwayi bivuze ko kuri 65 bwa burwayi inkoko zikunze kugira bubasha kugabanuka ukoresha kuri buno buryo ikindi nanone ni abakozi bakeya yukorera ahantu hatoya ukora woroye inkoko nyinshi nduvuga ngo abakozi baragabanuka so ni uburyo bwiza rero bufasha wa mworozi kuba yabasha kugabanya ibihombo ikindi nanone yafumbire nayo ibira ahantu hasi ashobora kuyibona umwimerere ikabasha kumufasha ku mu gufumbira cyangwa se kwicuruza akaba yabasha kubona inyungu mu mushinga we abantu bamenyereye ko inkoko itembera igatora ariko se niba inkoko zingana zitya zishobora gutora zihagaze ahantu hamwe ndetse zegeranye nta kibazo byazigiraho iki ni ikibazo mbaza Habimana Ernest ansubiza ko ahubwo ababyibaza bagakwiriye gushira impungenge ngo kuko ahubwo gutorera kure bituma zitakaza imbaraga bikazigora mu gutanga umusaruro kuba zitorera hamwe rero ngo bituma zidatakaza imbaraga nkuko akomeza binsobanurira mu byukuri ku bantu batabimenyereye birabagora ariko ubu ni uburyo ubundi bumenyerewe inkoko ibasha gutera igi inkoko ubundi zitera amagi ntago zikeneye umwanya munini cyane buriya guhora kwiruka ziruka nka zigenda bigabanya concentration cyangwa se energy ziratakara cyane izo zagombye gukoresha zitera ya magi zikayakoresha ziruka nka zihura n'ibindi bikazitera stress so ubu buryo rero byibuze bufasha na ya nkoko kubika imbaraga zishobora kuyifasha gutanga umusaruro aka kantu mu byukuri ntago gahenze aka ni gatoya mu byo dukora aka ngaka kakaba kagura ibihumbi 200 kuvuga ngo inshuro ebyiri za aka ngaka kagura ibihumbi 400 aka gashobora kujyamo hagati y'inkoko ijana n'inkoko 120 nkuko nayibabwiye ni ukuvuga ngo aka kantu n'ubundi ni wakuba kayanzu ushobora gusanga ihenze kuruta aka kantu so nashishikariza abantu gukoresha ubu buryo kubera ko bufite inyungu nyinshi ku mworozi hari kugabanya ibihombo nkuko nayibabwiye gukoresha abakozi bakeya kandi nanone kutangirika kw'ibiryo ndetse n'umusaruro ubu buryo rero ni uburyo bwiza umuntu ari wese ashobora gukoresha bukabugeza ku musaruro mu byukuri aka kantu nkuko mukabona gaterekwa mu nzu akaba ari inzu ya cyacya igifite norme zuzuye z'ikiraro cy'inkoko nuvuga ngo ni cya kiraro kimwe ugiye gushyiramo ibiraro bitatu kuvuga ngo inzu ya mbere ni iyi ngiyi iyi ni ya kabiri iyi ni ya gatatu so ni kiraro kimwe ariko ushyizemo uburyo bushobora kugufasha n'ubundi gukemura bya bibazo wari ufite mu bworozi uretse aka kazu nako uyu mukozi avuga ko ari kamwe muri byinshi bakora byiyongera kukorora no gutunganya ibiryo by'amatungo Ernest Habimana agendeye ku bworozi bw'inkoko avuga ko ubuhinzi n'ubworozi bishobora guteza imbere umuntu akaba umukire nk'abandi bose niba mu gihe cy'amezi ane inkoko ishobora gutangira kuguha umusaruro kugeza ku mezi 8 kandi ari ibintu bihoraho dufite ibiryo byiza nk'ibi mubona ngaha ni ibiryo by'inkoko z'inyama inkoko ziri abakoresha bashaka inyama Nuvango inkoko ishobora kubirya kuva ku munsi umwe kageza igihe igiye kubagwa kandi mu gihe gitoya dufite ibiryo by'inka bifasha inka kongera umukamo tukagira n'ibindi biryo by'inkoko nk'izi ngizi murebanga haza amagi ni ibiryo inkoko ishobora kurya to de pont kazamuka kandi noneho naryagi ntago ari ngombwa ko umuturage ajya kwirirwa yahira ibyatsi ya nkoko ibasha gutera igi ry'umuhondo dufite noneho n'ibiryo byiza by'ingurube ingurube ishobora kurya mu gihe cy'amezi nk'atandatu ikabasha kuba ifite ibiro 80 kandi noneho igakura neza nta binure byinshi birimo aho isi igenda igera nta muntu ugikora ikintu kitabyara inyungu tuvuge wenda ufashe inkoko urayoroye mu gihe cy'iminsi 120 ya nkoko itangira kuguha umusaruro w'amagi ni ukuvuga ngo inkoko ishobora ku minsi 120 ishobora gutangira kuguha umusaruro ubwo nukuvuga ku mezi 4 ukazageza ku mezi 18 igi murabizi muri kino gihugu ni ikintu kihagazeho
So ku muntu ubikora neza abigize umwuga hari aborozi benshi ngira ngo nangaha muri kugenda musura murababona bamashe bamaze kwiteza imbere bakaba bamaze kwagura imishinga yabo mu byukuri ababiyobotse babikora ku buryo bwa kijyambere babasha kwiteza imbere bakabona inyungu. Nzitonda Kiengo washinze ishuri rya Kaminuza Singari Technical Education Society Rwanda STES ryanegukanye igikombe cya mbere muri iri murikagurisha Best Exhibitor. Arasobanura byinshi mu byo bavumbuye harimo nk'imashini itunganya ubwatsi bw'amatungo bugahunikwa, kubakisha inzu ibishokushogo, n'imashini irarira amagi kandi mu buryo ngo bworoheje. Twebwe ubundi dufite formation cyangwa se ni ya kaminuza ryigisha engineering, kandi engineering ifasha mu bice byose cyangwa se muri domaine zose z'igihugu. Ubu rero turaha muri expo y'iby'ubuhinzi, nabwo abanyeshuri bacu bashobora gutanga umusaruro kuko engineering ibi byose bya mechanization, ibintu bijyanye n'ubuhinzi, ibintu bishobora gufasha biva mu musaruro w'ubuhinzi. Ibyo rero dushobora kubigaragaza n'uburyo byafasha abaturage cyangwa se abenegihugu uburyo batanga umusaruro mu byo bahinga mu bushakashatsi buvuye mu bigo by'amashuri bya kaminuza bya engineering. N'uburyo bufasha abaturage ngo noneho babone ibigezweho bakoresha kandi byatanga umusaruro. Bo muri bimwe urabona hano hari ibyatsi bibumbye biri compressé, ibi ngibi ushobora kubikoresha mu buryo bwo guha amatungo, kugaburira amatungo, kuko iyo izuba rivuye amatungo akunda guhura n'ibibazo by'izuba cyangwa se ibyatsi bikabura. Ushobora rero mu gihe cy'imvura ukabikompresa ukabishyira hamwe, iriya mashini ubona hariya nikikora. Ese kandi ukaba wakubaka n'amazu. Ibishogoshogo biva mu buhinzi bw'ibishyimbo akenshi abantu bakunda kubitwika, abahinzi bakunda kubitwika, aho kubitwika rero wabikompresa ugakoramo amatafari ukubaka inzu nziza iruta agaciro rukarakara, kandi utangirije ibidukikije, kuko guhinga ubutaka ubucukura byangiriza ibidukikije cyane cyane n'ifumbire yari iri hejuru, kuko burya muri santimetero 50 cyangwa se metero ubwo nibwo butaka bwo guhinga. Ikindi hirya dufite abanyeshuri bari ku exhibitinga ibijyanye ni n'amatungo akiriritse nk'inkoko, hariya ubona imashini ibundikira. Abaturage bakeneye kwagura ibikorwa, ariko ugasanga afite inkoko imwe ebyiri na ya nkoko nayo yabundikira amagi ntiyagereho yose, bigatuma yangirika. Niho usanga inkoko yaraturaze amagi 20, yarateye amagi 20-30 igaturaga mu 10. Iri shuri kandi mu bishya ryagaragaje harimo uburyo bushya bwo kuhira imyaka, aho bavumbuye imashini yuhira imyaka ikamenya ingano y'amazi ishyiramo n'igihe yashyiriramo, kandi kikurisha mu buryo iri shuri rivuga ko idahenze. Ni mu gihe ibi kandi byavumburwaga n'abanyamahanga, none ibi bikaba byaravumbuwe n'abanyeshuri b'abanyarwanda. Hari iriya greenhouse cyangwa se mu mirima y'ubuhinzi bwose bwo mu Rwanda, ubu ngubu tekinoloji yarahindutse, ibya gakondo biri kugenda bivamo. Mu buryo rero ni ugufasha abahinzi gakondo kugira ngo bazamure umusaruro wabo batavunitse. Urabona ubu tekinoloji iragenda izana ibya irrigation. Iriya greenhouse ikoresha mu bya ishobora gufasha mu ya irrigation, aho uhinga ahantu hatoya hakaguha umusaruro, cyangwa umuturage udashoboye kugura biriya bya greenhouse ariko agahinga mu murima we mu buryo byatanga umusaruro. Cyane hagomba kubaho irrigation, kuvomerera ibihingwa. Kuvomerera ibihingwa bigomba kugira controle. Tuvomerere nk'aho udafite kontrol. Buri gihingwa gifite uburyo gikeneye amazi. Ayo mazi rero kugihingwa ntukiye kugiha amazi arenze cyangwa ugihe makeya. Rero iyi sisiteme abanyeshuri bacu bakoze iriya ishobora gufasha abahinzi kumenya amazi akenewe kuri buri gihingwa, kandi bikikora mu buryo buri otomatiki kandi bidahenze. Ubu abantu benshi batuganye barimo World Vision, barimo
minagri yadusuye kuko no kubona igikombe baba babishimye hari abatekinisiye benshi cyangwa abahanga babizi bazi uko bikora barabishimye nuko ngo gisigaye nuko noneho tuva muri bya bindi bya mama wararaye tukajya kuri tele noneho yiseri ibitwazanye bikagira ku muturage kugira ngo umusaruro ushobore kuboneka kandi umusaruro wabonetse mu gihugu buri wese abigiramo inyungu ubwo rero igisigaye nuko tubishyira kuri ku isoko bigatangira gufasha abaturage kuko ni nacyo cyatuzanye hano ngo abaturage babirebe babishime babishimye rero kuba twabonye igikombe cy'ambere cya best exhibitor nuko babishimye Simbi Arsene numwe mu banyeshuri bo muri iri shuri bakoze iyi mashini yo kuhira arasobanura byinshi kuri yo imashini yitwa greenhouse donc ninzu bakoreramo ubuhinzi ariko twe cyo dukora dushyiramo system ishobora kuba ya controller parameters zose z'ubuhinzi bivuga ngo igihingwa kugira ngo cyere hari ibintu bisabwa ibyo bintu harimo amazi harimo kumenya ubushare bw'ubutaka harimo kumenya ubushyuhe kuko hari ibihingwa bibiri sensitive cyane ku bushyuhe tukamenya nyine n'urumuri ruba rukeneye ku gihingwa so imashini ikora igerageza ku maintenance cyangwa se ifasha igihingwa kugira ngo kibone ibyo bintu byose bisabwa Ingi gusa niyo kugira ngo ni prototype cyangwa se ni kugira ngo twerekane ko ibintu bishoboka ariko turateganya donc ari umushinga turimo tukorana nawo turateganya gukorana nawo kugira ngo tuzagire asafate bafite ama greenhouse turashaka ngo tuzakore nabo dushyemo system yabo yacu kugira ngo twimproving agriculture ikorerwa muri iyo zo greenhouse Bon nuko uvuga ngo hari aka sensor cyangwa se niba leta icyumvirizo sinze ushyira mu butaka noneho iyo ngiyo ibasha kumva niba amazi ari mu butaka hajije cyangwa se adahajije imaze gushyira mu butaka tuvuge wenda bwumye yita ibimenya igatoreza amakuru muri aka kantu gatoya mubona ahangaha aka kantu gatanga commande kuri moteri ipumping amazi ugahita yicana rero iyo moteri mu buryo iri gucana amazi agenda asakarana hose bikaza kugera ku burebure bwa donc profondeur y'ubutaka ikaza guhita yumva ko amazi yagezeyo igahita yohereza commande moteri igahita nayo izima ubwo bikadufasha kumenya donc ibyo kintu bidufasha ushobora kumenya neza igihingwa ticyuhiwe kuri quantity ingana gutyo kuko ibihingwa byose bifite bikenera amazi mu buryo butandukanye ubwo idufasha kutibeshya rero uburyo twakuhira igihingwa cyacu njye ntago nteganya gusaba akazi niko mbiteganya gusa umuntu abashaka kugira ngo donc twihangira imirimo n'abandi tubahangire kugira ngo bazi babona dutanga akazi ntekereza ko rero umugenda ashaka kujya muri field cyane kuko igihugu cyacu ubundi kiribaze ku buhinzi ntekereza ko bwaba ari uburyo bwiza bwo gutangira donc entreprise imwe ku gitiki iri ni murikagurisha ubusanzwe riba risaba abahinzi boruzi aho bava bakagera kujya gushakamo ubumenyi mu guteza imbere uru rwego n'umwanya wo kubaza rwose ibyo badasobanukiwe abahinzi basabwa guhinga imbuto z'indobanure kuko arizo zishobora gutanga umusaruro mwiza bityo ubuhinzi bugahangana n'ibihe bigoye by'ihinga bisigaye biriho ku kigo Sidico International Rwanda gitanga imbuto yo guhinga nabo barerekana uko imbuto zigenda zitoranywa hakurikijwe ibice bitandukanye by'igihugu Ingabire Marieme n'umwagoronome muri iki kigo avuga ko izi mbuto ziba zaragerageshwe mu bice byose hagatoranywa izitanga umusaruro hagendewe kuduce runaka Abahinzi batangiye kubyumva cyane cyane nko kubigori na soya bamaze kutumenya dukorana n'abaglodira bakaranguri wacu bakajyana mu midugudu no mu mirenge aho begereye abaturage ku buryo abahinzi babibona byoroshye umwihariko ni byiza ko na ubizi ko ari imbuto z'indobanure ni ukuvuga ngo imbuto iyo ari indobanure ibirobanuye barayigerageje bakaba bazi ngo abantu batuye mu misozi migufi abatuye mu misozi miremire hari imbuto yabo ibareba igatanga umusaruro mwinshi kuri hektare ku buryo tubasha kwihaza ndetse tugasagurira n'amasoko abahinzi babimenya biciye mu turima tw'icyitegererezo hari na gahunda nziza lab yashyizeho yitwa iyamu umuhinzi mu murima turagenda tukegera abaturage bagakora uturima tw'icyitegererezo bakatwigishirizaho bakoresheje imbuto zacu ku buryo umuhinzi uhise aho hana ko karima kari yibaza ati se kuki ngiye ntahinze buriya bwoko bw'ibigori urugero ku buryo azagenda akabaza wa mwaglodira abo baba bari ku mirenge akabaza aho iyo mbuto iri akaba yahita yibona mu buryo bworoshye guhinga imbuto ntizimere cyangwa zikamera nabi ni kimwe mu bibazo abahinzi bakunze kugaragaza ariko icyo bagomba kumenya ngo nuko izi mbuto z'indobanure hybrid
zitagomba guhunikwa ngo zizongere guhingwa ngo igihe cyose ushaka kuzihinga bisaba gushaka inshya. Ibyo barabivuga ariko akenshi uko bigenda izi mbuto nkuko mubazita hybrid bo bari bamenyereye bya bigori bahinga bakabikaho imbuto bazakoresha mwihinga mu gihembwe cy'ihinga gikurikira bazibika rero ntizimere kandi izi mbuto ntabwo uragaruka kugura ntabwo ubikaho imbuto uzakoresha mu gihembwe gikurikiye yayibikaho rero yayikoresha ntimere akagira ngo ni ikibazo cy'imbuto kandi ariko imbuto imeze ni hybride nyine bayihinga rimwe bakazagaruka kugura indi mbuto yo guhinga. Inama twabaha nuko bakegera abagronomi bashyizeho bo mu mirenge kuko nabo bamaze kubimenya ku buryo babasha kwihaza bakagira ubuzima bwiza ndetse bakagira n'umusaruro basagura bakajyana ku masoko buri wese akagenda azamuka mu ntera mu buryo bw'ubukungu. Rutagarama Godfrey umuhinzi w'imyumbati mu karere ka Bugesera nawe yari yaje kumurika imyumbati aho igiti kimwe gishobora kwera ibiro bisaga 60 arasobanura iby'ubu buhinzi n'uko abigenza ndetse anahinama bagenzi be z'uko bagomba kwitwara muri ubu buhinzi avuga ko bumaze kumutiza imbere. Naje kumurika ubuhinzi bw'imyumbati nkora ubuhinzi bw'imyumbati bwacu no ubuhinzi dukora kijyambere ku buryo budufasha kuzamura n'abandi bahinzi bacu bose dukorana. Ngereranije n'igihe turimo umusaruro ubu ngubu uri kuba muke kuko hari imbuto nyinshi twakoreshaga zakunze kurwara kabore ariko iyi mureba ahangaha ni imbuto gakondo yihanganira indwara niyo turi kubasha kugerageza kugira ngo duture duha abahinzi bacu bazabashe kugirana b'umusaruro mwiza ariko ubundi imbuto nshyashya zindi zo ziri kutunanira cyane. Ni ukuba icyo abahinzi basabwa ni ugukoresha amafumbire nyongera musaruro bagatoranya n'imbuto nzima nziza ku buryo izo mbuto nazo zishobora gutanga umusaruro bakurikije inama abahinzi babaha cyangwa se abajyanama b'ubuhinzi babaha kugira ngo nabo bazagere ku musaruro mwiza. Kuvuga ngo natangiye ubu buhinzi ndi umuhinzi uciriritse duhinga bimwe bya gakondo ariko aho maze kuva naho maze kugera harashimishije kuko ntangira ubu buhinzi nabaga mu nzu idatunganye ariko mu rwego ngezemo sigaye nanjye mbona ko nazamutse nsigaye mba mu nzu itunganye ndetse nkabashya no kurihirira umwana ishuri ndetse nkabyaramo n'undi musaruro nkaba mbona n'andi matungo nkoresha kugira ngo nzabone yafumbire nakuye muri iyo myumbati nanjye nkaba ikabasha no kuntunga n'umuryango wanjye. Iri ni murikagurisha ryagaragayemo urubyiruko rwinshi rugaragaza ibishya rufite mu buhinzi n'ubworozi. Iki ngo ni ikintu cyanashimishije Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ku birebana na gahunda yo kwihangira imirimo. Uyu ni Geraldine Mukeshimana, Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi. Ikiza kinini cyari muri Expo mwabonye mu rubyiruko rwinshi cyane. Icyo dukora ni ukugira ngo tugumye twongere imbaraga mu rubyiruko kuko iyi niyo private sector ifite imbaraga turimo tugerageza guhanga nka minisiteri kugira ngo tugumye tubane narwo tubafashe bagende bagaragara bityo bibashe kugera hirya no hino mu gihugu. Kuba umusaruro warabaye mukeya mwese murabizi sezo ya A yagenze nabi B izaragahomamunwa byatewe n'imigendekere imihindukire y'ibi muzi yuko mu majyaruguru mwumvise imyaka myinshi yatwawe n'imvura mwumva abantu batwawe n'imvura twajya mu burasirazuba hafi ya bwose twumva izuba ridasanzwe akarere ka Kayonza kose imirenge imwe n'imwe ya Kirehe imirenge ibiri ya Nyagatare imyaka yarumye cyane. Ahangaha rero ni ibihe bidasanzwe byabaye ntabwo tuvuga yuko ari ibintu bizahoraho buri gihe ngo tuvuge ngo guhera ubu ngubu u Rwanda rugiye kujya mu mapfa twizera yuko ibihe bizakurikiraho bizagenda neza. Tekinoloji rero zagaragariye ahangaha nka hariya mu mirima mwabonyemo amoko y'imboga imiteja myiza imboga zisanzwe nziza biriya ni ibintu byera vuba tuba twifuza yuko iyo byabonekeye ahangaha abantu bahita babigura bakabitwara iwabo. Mwabonye
tekinoloji zo kuhira muzi yuko dufite gahunda ndende yo kuhira imyaka nka Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ahangaha na ahantu babibonera bihari bakareba uko bikora bakaba bakwiga no kubikoresha iwabo bagaterwa n'inkunga na programu za Minisiteri zihari zo gufasha kugira ngo abantu babone ibikoresho byo kuhira ahangaha rero niho abantu babibonera umuntu akaba yakanguka akavuga ati najyaga numva kuri radio ngo twuhire ariko ntazi ibyari byo ahangaha rero ni ho kubibonera guhinga igihe gito uzi yuko hari igihe tuvuga ngo sezo yatangiye mu kwa cumi umuntu akazahinga akageza mu kwa gatanu ahangaha ni aya mamashini abari ahangaha ni ukugira ngo abantu babibone babe bafata igihe gitoya mu guhinga hariya muri standi z'ubworozi mwabonye turiya dushya twari duhari nahoze mvuga iriya kaje yo korora inkoko korora inkoko 200 mu kantu kangana kuriya ubukire uba wabushyikiriye ahangaha nta kintu ntekereza yuko abantu bakagombye kagura 200,000 gusa ukaba ufite inkoko zifite isuku ukaba ufite iki biriya ni ibintu biri exceptional mwabonye mu mata nahoze nohereza twita ku nyange mbabwira nti milk dispensers hirya ni ibintu byakoreshwa hirya no hino mu ma fromage amoko atandukanye biriya ni ibintu bifasha abantu mu kubaho neza kugira ubukungu cyangwa kubona amafaranga mu mirire myiza ibintu biraha byose umuntu abifashe akagira icyo akuramo ntekereza ko imibereho yacu nk'umungo ariko noneho no ku rwego rw'igihugu yarushaho kuba nziza. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi isaba abahinzi guhingira igihe kandi bagakoresha inyongeramusaruro. Aborozi nabo ngo basabwa kugira umuco wo kunywa amata. Abahinzi bafite ikintu basabwa. Abahinzi basabwa guhingira igihe. Ubu ngubu umuntu akaba atangiye gutekereza ngo season na sezo y'umuhindo. Nditeguye. Akagura inyongera musaruro ku gihe kuzigurira igihe ni kimwe ariko no kuzigura kubera ko abenshi ntabwo bazigura pe ukumva yuko abantu baracyakora ubuhinzi nkaho ari random nkaho ari chance ukumva yuko ntacyo uri bushyiremo ariko ugatekereza ko hari icyo uzavanamo iyo mitekerereze birasaba yuko ihinduka umuntu akumva yuko ubuhinzi ni business n'umwuga nk'iyindi yose ukumva yuko hari icyo ugomba gushoramo ubumenyi ukabushaka ukabubona inyongera musaruro ukazibona aborozi icyo mva saba gikomeye cyane kunywa amata kugira amata mu ngo hari umuco wateye amata yitwa imari ishyushye umuntu agakama amalitiro 18 akajyana akagurisha ugasanga abadamu batwite abana babayeho nabi mu ngo kubera icyo kintu so umuco wo kunywa amata ugomba kugaruka mu gihugu. Ngibyo ibyaranze imurikagurisha ry'uyu mwaka ku bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bigamije kuzamura uru rwego rutunze igihugu cyose kuko buri wese akenera kurya kandi bikaba bituruka mu buhinzi n'ubworozi. Guhinga no korora ntibikorwa n'uwabuze icyakora kuko izi ari business wazamura zikaruta n'izindi zose bikagutunga ukabaho kandi neza niba ubishyizemo imbaraga.